Jya mbega Esperance, Esperance. Ubaye iki se? Ngo mbaye iki? Ese ibintu biba bimbayeho ntabwo wowe biba bikubayeho? Birumvikana ko biba bimbaye, biterwa n'ibyo ari byo. Uzi ko wagira ngo umwana twabyaranye ntabwo ari njye nawe twamubyaranye? Uzi ko wagira ngo naramutoraguye cyangwa namukuye mu yandi mahabara? Eh, se uravuga Gloria? Kuvuga Gloria nyine. Ese hari uwundi ndi kukubwira? Ngambwira ndakumva. Aha, ko ari agahinda da. Gateye gate se? Sha, dore mu gitondo mva nabonye inkuru yankuye umutima neza neza, kuva ku nkweto kugeza ku isabune, kugeza ku makayi byose, ibikoresho byose, abanyamujyi ngo pa babijyanye kera. Ibyo se ko ari ibisanzwe ku banyeshuri? Sha, cyakoze abanyamujyi nari nzi ko rwose kari akadefo batakagira, ariko mva saa 10 za mu gitondo kurya mu kabwibwi, umva uhita unkangura, ndashaka kwigerera i Kigali. Narara ngurishije ihene, nagurisha urukwavu, ariko ndashaka amafaranga kugira ngo ngende njye kureba umukobwa wanjye, kuko ntago mbyumva. Birakwiye nyine umugereho. Gloria, Gloria urya uzi ku buryo yambwiye ngo nta na cyoga kubera isabune. Nyine ubwo uzagire tumwe na tumwe umushyira, birumvikana ko babimumazeho. Nuko reka dupange wege, reka tugire tunatangiye kora imirimo, nanjye reka ngire ukuntu kariya gahene nakajyana ku isoko, nshaka ukuntu mu gitondo nazinduka. Ubwo nkurajeho gahunda, saa 10 ndaba ngeze i Kigali. Sawa nyine, ndakubyutse. Sawa sawa, jya mu kazi. Ha, pa, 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 pa. I Kigali kweri! Mbega ibintu bigerekeranyije, noneho mbona rushye hasi ubu. Noneho mana isi n'ijuru, noneho ndamenya nambuka gute, kuko n'ibi bintu mbona mu mihanda byambukiranye. Tss. Mwiriwe. Salama vie. Bimeze bite se mwana wa? Koko wamfashije nkagira ikintu kimwe gusa nkusaba? Wamfashije ukandenza hano, ukanyambutsa biriya bintu, nkagera hariya ku nkengero za hariya zo ku muhanda, hariya ngo ku muhanda. Nta kibazo. Nuko none se ahantu mbona imodoka, ngo nimba ari imodoka z'ino i Kigali mbona zitambuka uku nguku, ibi babyita ngo iki? Ni kaburimbo. Kaburimbo? Twe mu cyaro twimenyereye ibikungugu, ariko nabonye neza wagira baba bahakoropye, mba mbona hakeye cyane. Ni ahantu hari abantu bahakorera amasuku. Cyangwa nijoro harimo abantu baharara? Hari abantu baza bakahakubura bakahahemba. Aze ko neza neza iwacu iyo ngiyo mu ntara, hano mbona haruta neza n'uburiro umuntu aba abamo aho aba araramo aho ngaho mu ntara. Nuko rero nyambutsa, nayo nje no kureba umwana ahangaha imbere hariya mbona ibintu bigerekeranyije birebire cyane, birebire, sinzi ibyo ko inaha mu byita. Mu mashuri ya interina. Aho ngaho, aho ngaho inyuma ye neza ya biriya bintu mbona bigerekeranyije uko, niho nshaka ko wageza. Nta kibazo, ngaho mfata akaboko bitaza kungonga bino bintu mbona mu mihanda y'ino i Kigali. Nta kibazo, tugenda. Ya pa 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 pa, Esperance we! Umve, iyo mpfa ntageze i Kigali, nanjye nari umva, nanjye ubwanjye sinzi ko Imana yari kuzambabarira. Kubera iki se? Mbese Esperance, ubwo uzi ko cya gitabo neza uriya Fabiola aba afite, uzi ko bya bintu by'amazu biba bigerekeranyije nk'iyacu ukayigereka inshuro nka 7, uzi ko nabyiboneye njye n'amaso yanjye? Ubutaha nanjye tuzajyana mbirebe. We ko wagumayo da. Kubera iki se? Uzi ko njye nanjye ubwanjye nagize bwa bunararibonye bwanjye, njye n'ahabanziho. Ubuhe se? Gokomana ngo ubuhe? Ahubwo nkubwire, uzi kuno twe dufata tujya kuvoma tukadahisha ibikombe? Bo batereka ibidaho ngaho ikikora, bikajyamo mpaka bikuzura. Reka. Umva se, noneho ikindi, uzi ko bo sima inaha, uzi ko bo twe twasigaye inyuma, uzi ko bo isima bayitera ahantu mu muhanda, imodoka zikayinyura hejuru sha. Ego. Uzi ko njye byanteye n'umujinya mwinshi, nkabona ukuntu sima bo bayigenda hejuru, barangiza kuyigenda hejuru, twe nkibuka ukuntu nta n'iyo turara mu nzu yacu, nta n'irimo, bo bayigenda hejuru. Tuzabigeraho natwe ubwo. Umva, nabonye amazu mbona, umva, haba hamurika, abantu baba bambaye neza, umva ibintu byinshi byinshi byinshi. Nuko rero nagiye muri rwinshi rw'ibyo naboneye i Kigali. Umva, kwambuka umuhanda byananiye. Noneho nkigera ku muhanda, Esperance, nahuye na mbega abantu b'i Kigali we! Nahuye n'umuntu ngo bita ngo umukobwa muto ariko rutukutuku w'inzoka, nimba ari umuzungu, nagize n'isoni zo kumuyoboza. Reka. Ngo reka. Umva, nabonaga n'ikinyarwanda ubwe atanakizi, yari, umva, yafashe ibintu abishyira mu mazuru, mu matwi, umva, ahantu hose hose, ni ukuvuga ngo harimo ibintu. Ariko Esperance, umva, Kigali ni amahanga koko, ni amahanga. Nuko rero Esperance, nagiye muri byinshi nibagirwa no kukubwira ibyangenza. Uzi ko neza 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 Fiona byose burundu iyo atatugira, no koga byari byaranze. Yambwiye amateka yose, nanjye ubwanjye ndireba ndibura. Byamugendekeye bite se? Ambo n'isabune baratwaye n'inkweto, umve byose. Cyakoze yambwiye ngo arabakumbuye, si uzabona ngo basoza. Umva, arabakumbuye, yambwiye ngo nkusuhuze, ndagusuhuje. Nuko rero ushatse wananzimana, ndi kumva ameze nabi Esperance. I Kigali nta kintu n'iki na kimwe nashatse, nta hantu nakigurira akagwa, wapi. Ngaho ngwino twegere ameza. Saha rero, mugore mwiza nkunda, zana twiyeranje.